Uyu ni umwarimu muri kaminuza akaba n'impuguke mu mategeko uzwiho guharanira ku intekerezo ya Pan-Africanism yimakazwa. Yemeza ko imyaka 50 yakurikiye ubwigenge bw'ibihugu bya Afrika yapfuye ubusa, agashyigikira kuba haratekerejwe icyerekezo gishya 2063 mu rwego rwo kwirinda gutakaza indi myaka 50. Gusa aracyafite impungenge z'uko Abanyafurika bagifatwa nk'abashyitsi ku mugabane wabo. Niba tutabaye maso, tuzongera dukoronizwe. Niba tutarebye neza ibyagezweho byose, tuzongera tubitakaza. Lumumba ukomoka mu gihugu cya Kenya, aha niho avuga ko icyizere gifite mu rubyiruko kandi ngo ntigikwiye kuraza amasinde. Yabwiraga urubyiruko rwiganjemo abanyeshuri basaga 200,000 baturutse mu bihugu bya Afrika bari i Kigali mu nama y'iminsi ine, barebera hamwe uko barushaho kugira uruhare rugaragara mu iterambere ry'uyu mugabane. Mu rubyiruko uku ngo niko bumva intekerezo ya Pan-Africanism ndetse n'icyakorwa ngo uruhare rwabo rugaragare. Nkeka ko twarenze ibihe bya Pan-Africanism yibanda kuri politiki. Numva twakurikiza iyi ntekerezo tuyerekeza mu bukungu. Tugomba kugirira ishema umutungo dufite nk'Abanyafurika. Dukwiye gukoresha umutungo wacu nk'Abanyafurika mu nyungu zacu bwite, atari ugukiza abandi bo hanze. Uko niko numva Pan-Africanism mu isi ishishikajwe n'ubukungu. Dufite ibidutandukanya byaba nk'ururimi, amoko, idini n'ibindi. Tugomba kugizaho ibyo byose, tugashaka ibiduhuza, akaba ari byo twimakaza. Kuko mu gihe twishyize hamwe, abandi ku isi hose nibwo bazatwubaha. Abo bandi ntibatwubaha kuko duhora turwana hagati yacu, kandi ntibikwiye, duhuje ibibazo. Bigaruka cyane ku bayobozi ba Afrika. Guverinoma zigomba guha imyanya urubyiruko n'urubuga rwo gutera imbere, kimwe n'ubufasha mu mafaranga bibafasha kuzamuka no kugera kuri Pan-Africanism. Nizera ko duhereye mu bihugu byacu, Afrika yose izabona umusaruro. Icyerekezo 2063 cy'umuryango wa Afurika yunze ubumwe ndetse n'intego z'iterambere rirambye SDGs ni inzira ebyiri zihuriza mu kubaka Afurika yifuzwa. Na Afurika ishyize hamwe itanga ibisubizo ku bayituye binyuze mu kwigira ku birebana n'ubukungu, nk'uko umuyobozi w'ishami rya Pan-African Movement mu Rwanda Musoni Protais abyita. Minisitiri w'Uburezi Dr. Eugene Mutimura watangije iyi nama yibukije urubyiruko ko leta z'ibihugu bya Afurika zamaze gushyiraho uburyo bunyuranye bugamije guteza imbere ubumenyi mu rubyiruko rufatwa nk'inkingi mu mpinduka zigamije iterambere ry'uyu mugabane utuwe n'abasaga 1,200,000 z'abaturage. Muri izi gahunda zose zifite icyerekezo, duteganya ubwitange bwinshi, indangagaciro zikomeye mu kwimakaza intekerezo n'indangagaciro nyafurika, kugira ngo umugabane wacu ukomeze kugira umurage ukomeye wubakiye kuri Pan-Africanism. Kandi urubyiruko ruri hano uyu munsi ni ingenzi mu gutuma ibi bigerwaho. Inama nk'iyi ibaye ku nshuro ya 7 y'abanyeshuri n'urubyiruko rwo muri Afurika. Yanitabiriwe kandi n'abantu batandukanye bazwi ku bijyanye n'intekerezo ya Pan-Africanism ndetse n'abatumiwe bo mu bihugu bya Singapore, Fiji, Ubwongereza n'ahandi. Urugamba rwo kubaka umugabane wa Afurika wigenga nyabyo mu rwego rw'ubukungu ngo ntabwo rushobora kugerwaho hatabayeho uruhare rwa 70% y'abaturage ari rwo rubyiruko. Ibi byose ariko ngo bigomba gushingira ku rubyiruko rufite ubumenyi kandi busobanukiwe icyerekezo Afurika yifuza kujyamo. Basco Buhura, Televiziyo Rwanda.